Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Abakunzi ba radiyo inkingi basubije muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Nongeye gufata mikro kugira ngo ngaruka ku kintu cyavuzwe muri iyi minsi ahantu bakomeje kuvuga ku kintu kivuga ngo inkotanyi ntabwo zishe. Ubundi ntabwo bisanzwe kugira ngo ngaruke kuri ibyo ngibyo kuko byabayemo ibintu byo guterana amagambo, ariko ndagira ngo nshyiraho agakeregeshwa kanjye kuri ibyo bintu. Mutibite inkotanyi zitera muri 90 nge nari mu biro by'abinjira n'abasohoka, ibyo bita immigration. Abakozi bacu bari ku mupaka Gitumba bose barahaguye, nta numwe twabonye kugeza n'ubu. Bibaho muziko kuri 30 z'ukwa 10 90 inkotanyi zitari zakagiza agatege bazishubijeyo, zisubira mu Bugande, ziza zifite imbaraga zidasanzwe kubera ko nyine Museveni n'ibihugu biriya byamatse ibihugu byashyizemo imbaraga zose. Noneho zirongera ziratera 91 zitera Gatuna n'ubundi abakozi ba immigration bari bahari, nta numwe twabonye. Ibyo ndagira ngo mbabwire ko ari ubuhamya mfite, ntabwo ari kwirwa nterana amagambo n'abantu. Niyo wakwica umuntu muborishe. Reka rero mbaho ubundi buhamya, ubwo ni 91 inkotanyi zitera hariya, uziko zateraga iteka ku mupaka burya nari mfiteho masenge witwaga Mukasharangabo, mushiki wa papa. Mukasharangabo rero yabaga hariya ku musozi wa Murore. Abazi muri ako gace umusozi wa Murore wege uteganye na Murindi. Barahatera rero Mukasharangabo bica abantu babo benshi cyane. Mukasharangabo yari umugore ugifite akabaraga, sinzi uko yihishe, aryama mu mirambo. Araza agera iwacu ni hafi hariya muri hauza niza komine Nyamugari, ubu ngubu ngo ni mu karere ka Base. Araza agera kwa papa icyo gihe mama wanjye yarapfuye, barabana. Noneho Mukashanga bakavuga ati abantu bitwa inkotanyi batumaze hariya, ati babana banjye bose muzi barashize n'umugabo, ati nta numwe narukoye ningewe ngenyenuje. Reka noneho nkomeze muri 91 naho navuga ko nabonye ukuntu ubwicanyi bw'inkotanyi, kuko icyo gihe inkotanyi zarateye zigera igihe zifata ahantu hanini cyane, zifata aho bitaga muri zone tampo, no kuvuga ko zaje zigafata ari amakomine yose ya Cyeru, Nyamugari, Tumba, Cyungo, ziraza rwose zigera hafi hariya y'ahantu hitwa mu Irurindo, niba ku bantu babizi. Noneho amahanga yavugaga ati intambara igomba guhagarara. Aravuga ati noneho reka tuze tubajye hagati. Baraza baravuga bati mu mishyikirano bakoze iyo bita imishyikirano y'ikinihira, baravuga bati nimushyiremo icyo bita zone tampo. Zone tampo ni nko kuvuga icyanya kiri hagati y'inkotanyi no hagati y'abasirikare b'u Rwanda b'icyo gihe. Icyanya bagishyiramo no kuvuga ko cyari muri Nyamugari, kikaba muri Cyeru, kikaba no muri Tumba no muri Cyungo. Icyo cyanya rero baravuga bati nta ukora politiki uzageramo, nta musirikare uzageramo. Bati kugira ngo kibi cyanya kitagira aho kibogamiye, bashyiraho baravuga bati turashyiramo amatora. Bashyiramo amatora, abantu benshi batoye icyo gihe kuko baraba muri MRND, abo FPR yari yashyizemo kubera ko abaturage batari babazi, ntabwo batowe. Ariko nabwo ndagira ngo mbibutse ko nko muri Nyamugari, muri komine Nyamugari niho nzi muri ako gace kaho abaturage Nyamugari na Cyeru, abaturage batowe icyo gihe kugira ngo bahagararire abandi, bwarakeye bamaze kubatora kubera ko nta muntu umwe bose basanga bapfuye. Reka noneho tugere 94 nakubwo ndasimbutse. Inkotanyi zimaze gufata aho hantu bise zone tampo, zari zirukanye abaturage benshi cyane ku buryo na papa yarahunze ava iwacu anyura kuri Base, arazamuka urya muhanda wa Rurindo yose bagera Ishyorongi, ari kumwe na wa mushiki we nyine inkotanyi zari zirukanye Murore. Noneho nge nari Kigali, barampamagara bati iso ari hano Ishyorongi. Ndagenda ndavuga nibi ni gitangaza, muzani Kigali turabana n'uwo mushiki we. Noneho
bigeze aho haba nyine y'amasezerano yo muri Kinihira yashyizeho iriya zone tampon ivuga ko ari ahantu hatazajya abantu ba politiki, ari ahantu h'amahoro hagati y'ingabo zombi, kuko FPR yarasubiye inyuma kubera ko yari yafashe ahantu hanini. Ubwo rero baravuga, noneho papa arambwira ati imirima yanjye n'urutoki rwanjye, ati urumva nyine umuturage aravuga, ndamubwira nti wabugumye atoya, ati ubwo avuga ko haje amahoro reka asubirayo. Asubiye rero asanga ni igiparu nshaka ko basanga umugabo twari duturanye witwaga Ntanturo, ntabwo yarigeze ahunga. Ntanturo yagumye aho ngaho, ntiyahunga kuko burya no guhunga ugomba kufite uburyo bwo guhunga cyangwa ufite imbaraga zo guhunga. Ntanturo rero aravuga ati nzaguma aguma aho ngaho. Inkotanyi zihamusanze ziravuga ziti urumva abaturage bose bari barahunze muri ako gace, baramubwira bati noneho wowe uyewe ngurwagwa utuzanire. Noneho Ntanturo akazunguruka umusozi wose, iwacu hari intoki nyinshi cyane, ni bahita mu Kinyaga nk'ahari ari muri za Cyangugu. Noneho baravuga bati uje mu rutoki, kuko harimo ibitoki byanekaga kubera ko byari byarabuze ababitema ngo babitare babyenge. Ntanturo rero abiyamo rwose, buri munsi agatara, buri munsi akabayenza urwagwa ashyira Inkotanyi. Papa rero ngo ageze atahutse yaraje ngo aravuga ati ariko Ntanturo ko ibitoki byanjye wabimaze. Ntanturo ajya kubwira Inkotanyi ziraza zifata papa, ziramubwira ziti wa mugabo we wari waragiye, undi ati nari narahunze. Bati wari warahunze iki? Ati numvaga bavuga ko hari ibitero, ati mbese urumva ko byari amashiraniro. Noneho ngo baramubwira bati none se umuntu niba yaragumye hano akabona ibitoki binekaho kugira ngo bibore akabyengamo urwagwa tukarunywa, ikibazo cyawe kiri? Aravuga ati rwose mwa babyeyi mwe nta kibazo gihari. Nabyo urumva ni ikibazo gikomeye cyane, kuko abo bahungu b'Inkotanyi baravuga bati uyu muntu aje ate, yari yaragiye he? Iyo bakubajije ngo mbese wari warahunze iki, aba ari ikibazo gikomeye cyane. Ubwo papa rero yarahagumye, ariko hagati aho ndashaka kubabwira ko muri iyo zone tampon habayemo ikibazo gikomeye cyane, kuko baravuze bati nta muntu w'umupolitisien uzageramo, umuntu ukora politike nta musirikare uzageramo, abaturage batowe nibo bazajya bategeka aho ngaho. Inkotanyi zari zatangiye gutsinda kuko urumva igihugu cyari cyacitsemo kabiri. Noneho ariko Inkotanyi zo ziragenda zikuramo imyambaro y'abasirikari, ziza ziyambariye ibi bisanzwe, ziza mu baturage zikirwa zibakoresha inama, zishyiraho abakada, zishyiraho ibiki, yewe ibintu bikomeye cyane. Abantu bose b'Inkotanyi ku buryo bwo kugeza igihe 94 indege Habyarimana bayihanura muri ako gace kose bitaga zone tampo. Muri icyo cyanya hari harabaye agace k'Inkotanyi kubera ko bose bagenaga bambaye nk'abaturage. Noneho ahubwo umuntu ushatse kujyayo, nkanjye sinashobora kujyayo ngo njye gusura ababyeyi banjye bari bakiriye. Ariko ndibuka nk'umugabo wahoze ari umumestre wa commune Cyungu witwaga Ladislas Parmehutu, niba ari ryo zina bamuhoye, yigeze kujyayo agiye gusura ababyeyi, baramufata baramukanyaga, yavuyeyo acumbagira. Icyo gihe mbese ndagira ngo muvishe ukuntu ibyo bintu byari bikaze, nta muntu ushobora kwinjira aho hantu, cyane cyane aturutse mu gice cya leta y'icyo gihe. Reka rero tugere 94 indege imaze kugwa, murumva data yarakira aho ngaho muri ako gace na mushikiwe n'abandi bavandimwe bose barangaho muri ako gace. 94 rero kigere indege irahanutse muri zone tampo, urumva n'Inkotanyi zari zirimo zose ziragenda ziti mwese muze hano, zikabakoresha inama. Zigezeho zigera n'iwacu, zigeze iwacu zihamagara papa ziti, kuko bari bazi ko ari umusaza mu giturage wubashywe cyane, baramuhamagara bati tumize inama. Umusaza inama arahamagara aritumiza. Barangije bati abantu bagira icyo bapfana n'uyu musaza ni muze hano. Abaturage bakagira ngo ni ikintu kiza kubera ko n'inzara yari yarateye bataragize igihe cyo guhinga kubera iyo midugararo. Abaturage bisuka ari bene data bari bahari, ari babyara banjye, ari ba data wacu, ari ba masenge, bose barirunda. Ariko n'abaturage birundaho ku bwinshi kugira ngo bavuge bati buriya Mbanzabugabo, data niko yitwaga, bati Mbanzabugabo buriya baramuzi kubera ko umuhungu wa Kigali, ati buriya baramuzi. Urumva ntabwo bari barasobanukiwe ibintu by'Inkotanyi, bati reka tujye hariya nagakiza.
baragenda barabashorera bakura iwacu bajyana babagenje nka kilometero 15 kugera ahantu hari mu cyayi aho bita icyayi cyo muri Cyoha cya Rukeri icyayi rero ni ikintu kibuditse ku buryo winjijemo umuntu atanabone kumuryamishijemo. Baragenda rero barabica babishe ku bwinshi kuko uwo murongo rwose abantu bari muri icyo gihe bagerageje kugera hanze bahambwe bati wari umurongo muremure w'abantu barenze 100. Baragenda rero barabica ariko muri abo bishemo data mbanza abagabo bicamo murumuna wanjye Kanamugire Innocent, bicamo umugore wa Kanamugire witwaga ntako nagize Maria, bicamo abana be batatu, bica mwene data witwaga Gashongore, bica mwene data witwaga Kwisi, bica data wacu witwaga Rwizihira, bica data wacu witwaga Karuranga, bica ni benshi ntabwo ushobora kubarondora. Icyo nshaka kuvuga nyine nuko iyo umuntu avuze ati inkotanyi nizishe ngira ngo abakabije ntabwo umuntu yakwishyira icyo kintu kuko tujye twemera ko abanyarwanda twicanye ni ikintu cy'icyasha kituriho tugomba kuzasobanura wenda mu mateka, ariko nibura tukabyemera tukavuga tuti abanyarwanda baricanye reka wenda umunsi umwe tuzarebe ko tuzabigenza, ariko kwihanukira ukavuga ngo inkotanyi nizicanye nagahamumunwa. Indege rero imaze kugwa nyine ubwo bwicanyi bwarakomeje ku buryo muri aho gace k'iwacu habaye ibagiro. Ndibuka barimo nka Kaganga Antoine n'umugore we nabo barabishe. Kaganga Antoine yari mubyara wanjye. Nongeye kugwa ku nyandiko y'umuntu witwa Niringiyimana Christophe wari muri ako gace icyo gihe, yanditse ibintu biteye ubwoba. Yavuze ko bishe umuryango wa Iyamuremye Edouard n'abana be n'umugore bose ngo bari barenga 10. Iyamuremye Edouard n'umuntu wari ategetse komine Cyungo yabaye burugumestre, ariko yarananyigishije mu mashuri abanza. Bica umuryango wa Kayijuka nawe yigeze kuba burugumestre wa komine Cyungo n'abana be n'abagore n'abana be batoya n'abuzukuru. Bica umuryango wa Mujigiti abantu barenze 10 nabo. Bica umuryango wa Ndangurura Jean Baptiste wigeze kuba depite yigeze no kura muri ambassade. Bica umuryango wa Gacamo kuba Nicodeme wararokoka ariko umuryango we wose urashira. Bageze kwa Ndangari Christophe basike batanzitse. Ndangari Christophe yari directeur de cabinet muri ministeri ishinzwe za université enseignement supérieur. Bageze rero mu gace k'iwabo ntabwo ari kure iwacu basike batanzitse kuko atuye muri komine Cyungo ntabwo ari kure. Bageze iwabo bica mushiki witwaga Nyirafaranga Marie, bica mukuru witwaga Ntako Faustin, bica Munyakazi François nawe yari murumuna we, bica Nyirabahire Veridiane yari mushiki we, bica Mpaka Felician yari murumuna we, bica Nyirimpirima yari muramukazi we, bica Nyiramajyambere yari muramukazi we, bica Gatarina yari murumuna we, bica Ntako, bica witwa Katabarwa, bica Nshimiye, bica Akanzu Raheba. Barabishe bica Murara, bica Dusenge. Abantu b'umuryango wawo washumbusha bitwa bagitungwa, mbese ababyara be abishwa be bishe abantu benshi cyane mu muryango we Ndangari Christophe, kuko navuze mbabwira uko bishe umuryango wanjye. Wagira ngo inkotanyi zagendaga zireba abantu wenda hari bari Kigali bakavuga bati reka tubihumure, uretse ko n'abaturage bayacetswe ku buryo bugaragara. Nari nimba mbabwira uwo mugabo witwa Niringiye Christophe wanditse ibintu bikomeye cyane yerekana nyine abantu bishe. Bageze nyine kuri Ndangari bagenda kwa Colonel wa ufite nawe abantu be barabarangiza. Bica witwaga kwa Evode wari conseiller wa Segiteri Gitandi. Bafata umurundi witwaga wari umupadiri witwaga Kiza baramwica nawe yari hafi aho. Barabishe abitwa ba Rwanda Damien, abitwa ba Rumera Leonidas, abitwa ba Sindibuze Jean Baptiste n'umuntu twariganye amashuri abanza ndetse twigana no mu mashuri yisumbuye i Kigali. Bica Rwendeye nawe yari mubyara wanjye. Bica barabishe benshi.
muri ubwo buhamya bwa Ningiyimana Christophe avuga ko bageze mu isoko rya Kinyanda bakarundamo abantu muri za Serayi bakabica, bagafata amashuri yo mu Mutara hariya aho bita mu Kabingo naho barundamo abantu barabica, barunda bagateramo bombe. Mbese biteye ubwoba. Muri kariya gace k'iwacu bishe abantu benshi cyane, kandi ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu, ubuhamya burahari n'abantu babishe barazwi. Nuko ngo icyangombwa nuko umunsi umwe Abanyarwanda tuzicara tukavuga tuti reka turebe. Niyo mpamvu nemera abantu bose bavuga ko bagomba kubaho kiriya kintu cyitwa ya komisiyo ya verite reconciliation izavuga umuntu wese uko byagenze, kugira ngo turebe, kuko kuvuga ngo inkotanyi n'izicanye ntabwo bihagije, zaricanye. Ahubwo icyangombwa ni uko umunsi umwe amahoro abonetse twazicara tukavuga tuti wowe wishyuye umuntu kubera iki, mwicanye kubera iki, byagenze bite. Ni nk'uko muri Afurika y'Epfo babigenje, nicyo cyonyine kizaca inzigo. naho ubundi ibintu ntabwo byoroshye nk'uko abantu barimo bashaka kubivuga. Ubwicanyi bw'inkotanyi wavuga ntiyarangiza, kuko mu gitabo cya Ruzibiza nahoze nshaka aho hafi y'iwacu ahandi hantu hapfiriye abantu, usanga avuga ko kuri Base bahiciye, inkotanyi zahiciye abantu ku bwinshi. Ubushize mu kiganiro nakoze nababwiye stade y'Ibyumba ukuntu bayujuje abantu bakabiciramo. Mu gitabo cya Ruzibiza tubona ko n'ahantu henshi habaye amabagiro, inkotanyi zigeze hariya hafi za Masaka zashyize ibagiro. Hari ikinyamakuru cyitwa Liberation, umunyamakuru witwa Stephen Smith yavugaga ko yavuze ko muri park y'Akagera bagemuyemo abantu barenze 100,000, bagendaga buri munsi yavuze ko buri munsi bashobora kwica abantu 100,000. Ni ibintu biteye ubwoba. Noneho bakabatwika ku buryo avuga ko yagiye kumva hariyo ziyobokeje inyama za brochette ukuntu ziba zihumura. Yaravuze ati wageraga muri ako karere kumwotsi n'ibiki byose bikagutanga imbere ari umunuko w'impumuro y'inyama, ariko zabaga ari inyama z'abantu bishe, kuko muri parike hagiye imodoka nyinshi. Hari n'abashoferi rwose batwaraga izo modoka batanze ubuhamya. Kuri ibyo rero byo gutwika imirambo, ni mwumve ubuhamya nafashe mu 2007 buratangwa n'uwahoze ari umusirikare wa FPR witwa Damascene Rutabana. ahantu hose mwataritse abantu, ahantu hose mwagiye mutarika abahutu mubakure mujye kubatwika. Sinzi ikintu bari biganje. Ubwo rero turatuna n'indimo batorera ariko mene ya Byumba muri Kinyamimba abantu b'Ibyumba baza bahazi. Icyo gihe bari barahiciye abantu, barangije babatarika ahantu benshi cyane, abantu benshi baturutse cyane, babatarika ahantu munsi y'ishuri ryabo. Hari ishuri rya Pinderi uvuye mu gasenta kaho iri hejuru y'agasenta, noneho babatarika munsi yabyo gutyo bazahari icyobo, wenda sinzi ikintu bari baracukuye. Abo bantu rero batujyana nijoro ngo tujye kubatabura. Bari benshi, turagenda tujyana amasuka, udusuka dukozamo, dukurikiramo biranga. Batumiza ikimashini Byumba mu mujyi, kiriya kirima gihinga n'ibyo mashini bigenda bita. Nicyo cyaje gikuraho itaka hari ahantu hanini cyane, kibagezeho baravuga bati twabagezeho. Ubwo tureba abantu turakuramo, turangije hari amakamyo 3, amakamyo yagendaga abisikana. Bari babajyana hehe? Babajyana mu Kagera. Ayo makamyo ikagenda tuyipakiye, ikagenda tugasigara dupakira indi kagaruka ikabisikana nayo yayindi. Izindi nayo turara dukora tugeze mu masaha 10. Ayo makamyo kugira
turi abantu rero kandi ngo niko ahantu hose si aho ngaho gusa twari turi niko ahantu hose aho bita za Kisaro abantu bari bahari, aho bita za Mutete hari abandi, aho bita za Buyoga ubwo siho mu gihugu na za Ruhengeri na za Ehera hari aho babakinga baza bakinga bose baratwitswe. Arega ikibazo cy'u Rwanda kizoroha ni igihe nikiboneka kuko ubuhamya buhari ni bwinshi cyane, bwinshi ariko bwinshi wenda umuntu yambaza ati kugira avuga ku interahamwe ntabwo nzivuga kubera ko barazivuze n'ubu baracyazivuga, ariko ndashaka kwerekana ko umunsi w'inkotanyi nawe uzageraho kwerekana ko bicanye kandi igihe kizagera. Uretse ibyo byo muri parike y'Akagera, muzi ko muri parike yo muri Nyungwe niko byagenze. Uwo mugabo wo muri Liberation abazungu burya n'igitangaza, ntabwo ibyo bintu yabiretse biracyari aho ngaho. Ni nk'uko iriya Croix Rouge Internationale nayo ifite ahantu henshi iza abantu bicanye, n'ubwo nyine yo igomba kutagira aho ibogamira, ariko nayo iraza ibintu ikagira aho ibibika. Ni ukuvuga ko byose birabitse. Rero uwo munsi bazashaka kubishyira hejuru bazabishyira hejuru kandi igihe kizagira aho kigera, kuko ubwicanyi bwabaye mu Rwanda ni bwinshi. None se ubwicanyi bwa Kibeho umuntu yavuga ko atari inkotanyi zabukoze, n'ababukoze ko bazwi, byategetswe na Ibingira ku mugambi wa Kagame. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu. Ndetse umugabo rwose wari uhari wo muri Australia, kuko icyo gihe ingabo zari zo muri Australia, igitabo yanditse kirimo ubuhamya buteye ubwoba. Ibyo yanditse mu gitabo n'ibyo yanditse kugira ngo abantu bamenye, ariko ibyo afite muri computer ye muri za fichier ni byinshi. Ni ukuvuga ko hari za detaye, hari ibintu bifatika bafite. Umunsi bazabishyira hanze ntabwo ibyo byo kuvuga inkotanyi ntizicanye ngira ngo ntabwo bizafata, kandi n'ubu ntibifata, kuko kubivuga no kwihaririza ntabwo bishobora gufata. Uretse ibyo ngibyo umuntu yavuga ni byinshi ibintu byo kwicana muzi ko, kandi nta nubwo ibintu byo kwicana sinzi impamvu umuntu yavuga ngo inkotanyi ntizicanye. None se uriya Noble Marara ejo bundi nari nasomye igitabo cye, ngira ngo abadukurikira mwabonye ko nashyize kuri murandasi bimwe Marara yanditse byinshi yerekana nyine uko Kagame yishe abantu bo muri FPR b'abasirikari. Ariko burya Marara hari naho avuga ukuntu yagiye mu Mutarazanya bw'Ishongwezi, kandi urumva nibwo inkotanyi zari zikiza. Noneho akerekana ukuntu ngo yasanze uwo mugabo yitwa Karangwa, ngira ngo Karangwa umufisiye afande witwa Karangwa, ngo yaracukuye icyobo amaze kugezamo abantu 300 bapfuye. Ngo arabwira ati ntegereje ko icyobo cyuzura, bagenda mu mirenge bica baza basukamo. Ibyo ngibyo ni Noble Marara, ntabwo umuntu yavuga ko atari inkotanyi. ni ubuhamya yatanze. Uriya Major Karangwa rero nk'uko Marara bivuga yageze aho ajya gutegeka kiriya kigo cya Kami. Kuba baramuhaye kiriya kigo cya Kami murumva nyine ko bamwizeye n'umuntu w'umwicanyi ruharwa wamenyereye amaraso, kuko muribuka ikigo cya Kami buriya kibamo ibintu biteye ubwoba, habamo ibyumba byose bicamo abantu. Abarwanashyaka bose ba FDI bose mwumva babuze nimwe bagiye. Ubuhamya bwa nyuma rwose kandi bwamenywe nuko uriya Illuminé Iragena, uriya mudamu wari mu Rwanashyaka wa FDI inkingi, niyo bamujyanye niyo bamwiciye. N'abandi bose rero babuze, bari aba Boniface Twagirimana n'abangaba babura bamaze kuba urutondo manza bamaze kurenga 10. Bose ni hariya Ikami kwa Karangwa. Karangwa rero murumva igihe yahereye kuva muri 1990 yica abantu kuva Nyabwishongwezi kugeza ubu. Umuntu ashobora no kuvuga burya hari ubundi buhamya tujya tuvuga umuntu yitwa Alphonse Furuma. Major Alphonse Furuma ni umwe mu ba mbere babaye abantu bikubitiro wa FPR batumvikanye na Kagame, ariko nawe mu byo yanditse yaravuze ati politike ya Kagame yitangira yabaye yo kwica abahutu mu Mutara, mu turere twose turiya twaza Kibungo za hehe, kugira ngo ahatuze abo bantu bari batahutse aho ngaho. Ndetse twavugana n'ubundi buhamya bubaho kerekana nyine inkuru yatwahirwa Dodo ngo yageze Kibungo abaturage bica ku bwinshi kugira ngo abone hatuze ababyeyi be. Yewe ni byinshi, ubuhamya buhari ni bwinshi cyane, kuko
ugiye no muri dosiye y'abasipanyol wabonamo ubuhamya, ugiye no muri ya dosiye ya Bruegel yakomejwe n'abariya bajuje bakagenda bayizinzika, harimo ubuhamya barabizinzika, ariko nuko badashaka nyine ni politike y'ubu ngubu ivuga iti reka tube tubiretse, ariko igihe bazabishyira hejuru bizaba ari dosiye iteye ubwoba. N'abo bantu ba FPR bavuga ko abantu bicanye, ngira ngo ntawe utarumvise ubuhamya bwa Musonera Jonathan Musonera wari mu Bwongereza, nawe yatanze ubuhamya bugaragara bwinshi ko inkotanyi zishe abantu benshi cyane. Mwanya nazimbwa mwe nabasanze ndi kumura abatutsi bene wacu, none muri abicanye kurushaho nahunze. Muri gisirikare cya FPR nteganya ko ningira amahirwe nkabona intambara nyikize nzahunga. Ni nabwo bwa mbere giye nabonye umuntu apfa yishwe n'undi muntu, nabiboneye muri FPR mu gisirikare. Hari igihe iyo tuvuga ibi bintu ni ukugira ngo ukuri kugaragare. Ibi ndabivuga kuko jewe ukuri niko numva gushobora kubasha kudukiza. Bamukubita agafuni, nibwo bwa mbere nabonye agafuni, nibwo bwa mbere nabonye umuntu abasha afata kwica undi muntu. Ndahamuka n'ubu iyo mbitekereje numva uruti rw'umugongo rutitira. Ngira ngo ndetse na Theogene Rudasingwa, Dr Theogene Rudasingwa n'ishyaka rye ari mu bantu bavuze bati abahutu bakorewe jenoside. Ntabwo yabivuze akina. Rudasingwa ni docteur n'umuntu wize, ntabwo yavuga ibintu akina, ndetse no kuba yarize ari docteur. Ariko mbibutse ko Rudasingwa yabaye na secrétaire général wa FPR icyama, yabaye secrétaire général w'icyama, ubwo rero ko ari umutegetsi ukomeye cyane, ndetse ayingayinga Kagame. Uretse n'ibyo yageze hajya no kuba directeur de cabinet we, nabyo urumva ko yari afite urwego abantu ngira ngo niwe abantu barugezeho mu Rwanda n'imbarwa. Noneho tugeze Butare nibwo bambwiye kanjyamo iwacu Nyarugenge. Ngezeyo nibwo bambwiye basanga abantu b'impunzi b'abagore n'abakecuru n'abana, bambwira barenzwe n'abasirikare ba FPR. Noneho bambwira ati mama wawe yarapfuye. Ese yishwe n'iki? Ati yishwe n'inkotanyi. Na mukuru wawe nawe wari wararokotse, yari afite ibindi misebe bari baramutemaguye, nawe yicwa na FPR. Umunsi umwe hapfa na murumuna we, bajya ahantu marume yari atuye nko mu birometero 12 kuva mama yari atuye, nawe baramwica n'abana n'umugore bose barabica. Noneho ngewe ubwo narababaye, nitwa ndi mu Rwanda, mama yishwe na FPR. Ibyo bibaho. Naratangiye ndarira. Noneho abasirikare bari bahari bavuga ati urarizwa n'iki? Uramurarira na soni. Ubwo nyoko bamwishe kuko yari interahamwe. N'uwo mugabo wawe urimo uvuga igifaransa, umufaransa nawe ni interahamwe. Reka mbese bari banasinze, babonaga basinze, bafashe imbunda batangira gusharira nyine ngo batwice. Simbukira muri Landrover. Amahirwe Landrover yacu yari izi kwiruka, yari ifite imikutu zo kugenda, ariko baradukurikiye. Bari mu modoka ya Toyota kamyoneti ndayibuka, turabasiga. Ntabwo rero tuvuze ibyo muri Kongo. Ibyo muri Kongo nabyo ni indi dosiye. Dusabe Imana ruriya rubanza rushaka kujyaho ruzajyeho, kuko rurategerejwe cyane. Ibyo byo ubuhamya buhari bwinshi cyane ku bwinshi. Amaseta rero y'inkotanyi ni menshi, nta umuntu yavuga. Muri isoko rya Mahoko bigeze kugenda ngo barashe umusirikare, ngo baravuga ngo isoko ryose nibarera kurasa isoko ryose. Urumva abantu bapfuye kuba bangana, bageze aho batera intambara, abantu bahungira muri grotte mu buvumo, naho aho ngaho hirya za Mahoko babafungiranamo, bashyiraho sima barakotera, abantu bapfiramo. Urebye abantu bapfiriye muri za kasho, ni byinshi ngira ngo ibintu by'ubwicanyi bw'inkotanyi ni byinshi ku buryo kubihakana rwose umuntu ntacyo bayikoza, kandi byange bikunde bizagaragara. Ubu ngubu abantu barabivuga basa n'abakina, ariko ntabwo ari ibintu byo gukina. Ni ibintu bikomeye cyane, kuko inkotanyi zaricanye kandi zicanye ku bwinshi. Igitabo cya Judy Riva cyejo ubundi nibwo kigisohoka mu gifaransa muri uku kwezi, yerekana ko abahutu bakorewe jenoside. Mbere yo kurangiza navuga ko Abanyamerika ndetse n'Abongereza nibo bari barinangiye
muzi ko ari washyikiye inkotanyi kuva zatera kugeza aho zigeze ubu ngubu ariko nabo ejo bundi mu kwezi kwa kane gutangira nyine iyo hibukwira jenoside yakorewe abatutsi baragezeho baravuga bati ntabwo ari byo twahoramo mugomba kujya muvuga ko twibuka abantu bose bapfuye mu Rwanda kuko bazi ko hari n'abahutu bapfuye. Icyo ni ikintu gikomeye cyane ngira ngo cyagombye kuba cyaratanze ikimenyetso cyabo bose bavuga ko inkotanyi ziticanye ko zicanye ahubwo ko n'amahanga yose atangiye kubyemeza. Niba byemeza rero nuko urumva hashize imyaka 20 ni ukubera ko ibimenyetso byabonetse bakabona nta kundi byagenda. Maze rero abari badukurikiye abari bankurikiye kuri ibi nababwiraga murakoze cyane. Wagira icyaza shaka kuzavuga muhaye rugari radio Inkingi irakinguye ngaho murakoze. Ni Musabyimana Gaspard.